Muri equipe ya Siporo umukinyi mushya waje mu Nzove muri test akina kwe mwanya bimeze bite? Ese umutoza uyu munsi yamubonye gute? Ndaza kubinyuramo neza cyane. Ikindi equipe ya Yanga ndakubwira isaha n'umunota igomba kugerera i Kigali, ndaza kubwira ngo ese iragera Nyarugenge ryari? Rayon Sport iri gushaka hoteli equipe ya Yanga igomba kuzaza yisangamo hariya gose Nyarugenge cyane. Ikindi akubwira umutoza wa Rayon Sport ni match iri ku munsi wo ku gatanu ikomeye cyane, test ikomeye cyane tugomba kureba Rayon Sport y'umwaka utaha uko izaba ihagaze. Umutoza wa Siporo mu mikino ya gishuti amaze gukina itandukanye, imikino irenga itatu, hari abakinyi yamaze kubona beza, bamwe mu bazagira gute mu bazabanzamo kuri area match ya Siporo ifitanye na Yanga. Ndaza kuba kubwira abakinyi umutoza yemera cyangwa se bamukonvince mu mikino itandukanye ya Siporo yagiye ikina ya gishuti, imikino itandukanye, Miropareste, Gorira, Muhanga, Gasogi, Etense, ni imikino igera kuri itanu. Ni imikino itandukanye umutoza yakinnye, akaba yaratsinzemo imikino ine, akaba yaratakaje umukino umwe. Hari abakinyi rero yabonye aravuga ati abangaba bashobora kuzagira gute kuzabanzamo kuri iyi match. Ubu ngubu igikurikiyeho no gutangira gukora imyitozo ikomeye cyane, uretse uyu munsi n'ejo kuwa kabiri, guhera uyu munsi n'ejo kuwa kabiri imyitozo gose baraza kuyifunga vuba kugira n'umufana urongera kugera mu Nzove. So ngira ngo reka nangire neza cyane, ngaruke ku makuru atandukanye. Imyitozo Yanga bimeze bite? Umufana wa Sport wese muhaye ikaze, abatarakora subscribers murebe ko mwagerageza cyane, ndabemera cyane mwabantu mwe. So rero uti Yanga bimeze bite? Equipe ya Yanga bimeze bite? Izagira Nyarugenge ryari? Abakunzi ba Sport muba mu tananyandikira muri comment mumbwira muti welcome, tugwaye ikaze cyane. Equipe ya Yanga rero urugendo rwayo uko ruhagaze, izahaguruka muri Tanzania ku munsi w'ejo wa kabiri. Urugendo ruva Dar es Salaam ruzi Kigali ni urugendo rugufi cyane. Izagera i Kigali saa 12:45 z'umugoroba, niyo makuru maze gukurura gose. Saa 12:45 zo ku mugoroba wo kuwa kabiri gose. Timu wanayinshi kabisa izabikandagira Nyarugenge, cyatsi n'umuhondo kabisa kuwa gatanu muri stade Amahoro. Mana y'isi n'ijuru, ibintu birakomeye cyane. Ariko bamwe mu bafana abazaherekeza equipe ya Yanga bazaza mu mabisi, bazanyura Iburasirazuba, Kirehe, Ngoma, Kayonza, Rwamagana, bazagera i Kigali ku munsi wo kuwa kane. Abafana ba Yanga gose nuko nguko gahunda za Yanga ziteye. Ariko Yanga n'abayobozi n'abakinyi ku munsi wo kuwa gatatu bazagira gute? Bazajya gutera ibiti. Ngo Rayon Sport igi bikora cyane, ngo bagatera ibiti bingana n'ibitego bazatsinda muri sezo. Bafite ibikorwa nka bibiri. Murabizi ko hari n'ugwibutso bazajya gusura right n'abayobozi ba Rayon Sport. Hari iminsi kuwa gatatu kuwa kane gose, haba ubuyobozi bwa Rayon Sport ndetse no ku ruhande rwa Yanga baraza kugira gute kuba bari kumwe cyane, bareba bagira gute, batera ibiti bagira gute. Ibintu biraryoshye cyane. So nuko nguko rero gahunda za Yanga ziteye. Umutoza rero uti bimeze bite? Uyu munsi yakoresheje imyitozo isanzwe itarimo amayeri menshi, kubera ko mu gihe imyitozo ifunguye nta kintu ashobora kwerekana, cyangwa se ntabwo yakoresha imyitozo irimo tactique nyinshi. Abagomba gukoresha imyitozo isanzwe, noneho imyitozo irimo tactique nyinshi ayikoreshayo imyitozo ifunze, nibwo akora ibintu byatuje. Umutoza rero mu mikino itandukanye amaze gukina,
abakinnyi amaze kwemera cyangwa se bamaze kumwemeza ko ashobora kubanza mu kibuga. Ku makuru nabashije kumenya, bamwe mu bakinnyi umutoza yakunze mu mikino itambutse ya gishuti, ngiye kubabwira abakinnyi bakeya, ariko iki cyumweru ndaza kuba amakuru rwose meza y'imyitozo. Ngiye kubabwira umukinnyi Bigirimana Bedi kabisa, ku mikino mike cyane yabonye ngo ari umukinnyi mwiza cyane rwose uri ku rwego rwa Rayon Sports. Rwose we avuga ko ari Bigirimana Bedi uri ku rwego rwa Rayon Sports. Undi mukinnyi ugomba kumenya nk'umukunzi wa siporo, umutoza avuga ati afite umwanya ubanzamo Emery Bayisenge, hakaza Nshimiyimana Kabange. Rwose ngo akunda uburyo yitanga, wenda ashobora kuba atazi umupira cyane, ariko uburyo yitanga, uburyo akinisha imbaraga, uburyo aba afite courage mu kibuga, aranga aramukunda cyane. Uyu mupeta ukiri muto Fabrice nawe uretse experience wenda kuba wenda atari yakina ku rwego rwo hejuru Maderibi Championnat, ariko nawe ngo ni umukinnyi mwiza cyane yemera. Muri iyi mikino ishize rwose ngo yamubonye nk'umukinnyi mwiza ukiri muto cyane. Undi mukinnyi Serumogo ari nawe rwose ari hafi aho ngaho. Idrissa Kuyate nawe abamufite ku mutima, nubwo wenda baza n'utuntu utamenye twari two, ariko iki cyumweru nakora imyitozo myiza nk'itatu rwose mumenye ko ari uzabanza mu kibuga kuri match ya Rayon na Yanga. Ikindi wamenya ku bandi bakinnyi barimo Tense Kitoga ku mikino ibiri amaze gukina, umutoza yakunze uburyo akina nka super sub cyangwa se wa mukinnyi ushobora kuba akina ku icyenda ariko agaruka no hagati mu kibuga, akaba yaza gushaka n'imipira, akaba yanayigiza n'imbere. Undi mukinnyi Mohamed Sheri nawe avuga ko yaramuzanye ariko agaraba mwiza cyane. Umutoza avuga ko rwose ataraba mwiza cyane. Shadrack Bingibero nawe ntabwo araba mwiza cyane. Umutoza arimo arasenga Imana ngo uyu mutaramu Yves Habimana ngaze ari ku rwego rwiza, noneho kuri match ya Yanga na Rayon Sports azafatanya na Shadrack Bingibero wa joininze imyitozo kuri uyu munsi. Rwose attack yabo imeze neza cyane. Umutoza arimo aravuga ati uyu mukinnyi aramutse akina ibyo nshaka cyangwa se ari umukinnyi mwiza, byamfasha akaza agafatanya na Shadrack Bingibero. Ariko icyo nabwira akunze siporo nuko Yves wenda nibigera kwa gatanu atari yemeza umutoza, Shadrack azatakana n'uwitwa Tony Sekitoga kuri match ya Rayon Sports na Yanga. Rwose icyo ngicyo nicyo nakubwira. Abandi bakinnyi umutoza areba akavuga ati wow, congratulations, arimo umwana ukiri muto cyane Cindy Paul Jesus, nawe rwose yaramukunze cyane uburyo ajya mu kibuga agahindura ibintu. Rwose ubona ko ni bamwe mu bakinnyi nk'icyenda wenda umutoza yakunze, ariko iki cyumweru rwose agiye kuba ibintu bikomeye cyane. Bose sinabagarukaho cyane n'abakinnyi, ariko umutoza iki cyumweru rwose hari abakinnyi bamwe na bamwe agomba gukoma. Ariko undi mukinnyi umutoza atemera neza cyane rwose, Tambwe Gloire kuri match ya Rayon Sports na Etincelle niwo mukinnyi yarebye akumva samukunze pe. Niyo makuru namashe gufata rwose. Tambwe Gloire kabisa, umutoza wavuye i Rubavu rwose yakarabye, yavuze ati mwebwe bite byanyu, yavuze ati abonye ko umukino wabereye Ingoma wa Rayon Sports na Gorilla, abakinnyi bari muri Shari Ndayishimiye na n'uyu mutaramu Paplay, abitewe na performance mbi bagize Paplay muri iyi minsi, urabona ko rwose umutoza rwose bitewe n'uburyo uyu mutaramu yakinye Ingoma, uyu mukinnyi asigaye ajya muri equipe ya kabiri kabisa. So rero kuri nimero 6 waje gukora test, umutoza yarabibonye ko aba bakinnyi babiri barimo safe, ndetse na n'uyu mutaramu Aimable Narindwa. Umutoza yaganiye n'ubuyobozi abwira ko rwose ni abakinnyi ariko beza, ariko muri shampiyona y'imikino 30 bashaka kuzamutenguha. Ati sinzi niba nasoza sezo kabisa aba bakinnyi bari ku rwego rwiza. Aba ati nshobora kugira ikibazo cya nimero 6, yavuze ati ni wo hantu mbona hakomeye cyane. Ariko ikindi nuko Rayon Sports yongeye yabyukije ibiganiro hagati yayo na Pavel Nzira.
ibiganiro byongeye byabyutse, bayize impungenge. Namenye ko kuwa gatandatu uriya mupeti kabisa Yves ajya mu izamu Rayon Sports ikina na Etincelle. Bashakaga ko uyu mupeti rwose Yves batangira kumumenyereza izamu, noneho mu mikino ya shampiyona akazagira gute, akazaba ari we ufata match zigiye zitandukanye. Kuri nimero 6 rero umutoza ashaka nimero 6 w'igishitsi kandi uzi ufite karite, akaba azi kwambara baro, azi no gupasa, ajyana umupira imbere, kutukona indwe Mable uko akina guma inyuma y'aba defenseur, kandi nubwo ari umukinyi mwiza mu gukina ballon. So rero umutoza uyu munsi imyitozo yabaye ari imyitozo ya deka, ariko bakoze igice cy'ikibuga, bakoze imyitozo nyine deka, ariko bari igice ikibuga bagiciyemo kabiri. Umutoza rero ikintu hari yabashaka no kureba technique yo mukinyi mu gihe equipe mu gihe abakinyi bari mu gihe abakinyi begeranye, ese umukinyi nimero 6 yabyitwaramo gute. So rero uyu mukinyi afite imyitozo ejo kwa kabiri, kwa gatatu no kwa kane. Noneho umutoza amakuru abashije kumenya nuko azaba yamenye uyu mukinyi nimba azafasha Rayon Sports kwa kane azata cyangwa se ahagume. Uyu mukinyi ku munsi wo kwa kane naba ari umukinyi umutoza yashimye azakina kuri match ya Rayon Sports na Yanga. Iyo ni surprise. Urumva ko nta kantu keza gose. Ku munsi wo kwa kane umukinyi naba yitwaye neza mu imbere y'amaso y'umutoza, uyu mukinyi azahabwa match ya Rayon Sports na Yanga. Noneho bamurebe bavuge bati ese tumusinyishe cyangwa umukinyi ujya zitwara kuri match ya Yanga nibyo bizatuma yasoka cyangwa se akaba yahaguma. So rero urebye kuri nimero 3 nuko bimeze, ariko ani makuru nzayabaha ejo neza. Ndamanza ndebe kuko uyu nimero 3 sinzi ko byari bimeze, ndaza kubashakira ani makuru arambuye, mbabwira aho yavuye, mbabwire kiriya kitu kuri umukinyi. So rero urebye nuko nguko bimeze, nuko bimeze rwose kuri nimero 6. Mugire umugoroba mwiza cyane.